mu cyumweru cyashize mutangazaki chairman yavugaga ko iki cyumweru abafana bari butangiye kugenda babona abakinnyi yari yatanze umuntu aravuga ati turajya gushaka abakinnyi mpuzamahanga ariko hari n'abo mu Rwanda nyine abo mu Rwanda byararangiye mu Rwanda byamaze kurangira APR Football Club bamaze gukurutira kereka wowe wenda babona huza burika bakamusimbuza undi cyangwa se bakabona uno mwanya wenda bakeneye mu ndi mwanya w'umunyarwanda bakabamushakisha ariko bavuga ko bo bameze nkaho bakurutiriye isoko ryo mu Rwanda kuri wa gatanu rero berekanaga umutoza mushyangira ngo ku gatanu twabigarutse akamutoza na staff y'ibaramaze gusesekara I Kigali ndetse n'imyitozo ku munsi wo ku gatandatu niyo bayoboye rwose bagenda bamenyerana n'abakinnyi ikipe ritegura imikino ya Sekafa izabitangira tarikesha 3 z'ukwezi kwa 7 kugera kuri 22 ara abafana bari bageze munge yukubita makantu uvuga kuti nta gihindutse kuko buryo ibintu byacu urumva nta gihindutse akaba ikipe APR Football Club ariko muri ibyo byose nubwo tuvuga ifite abakinnyi 21 ndetse na Shibubu za kuyongeraho uyu munsi agomba kuba agaruka I Kigali akaba yarangizanye n'ikipe ya APR niba imurekura cyangwa itamurekura byose barebe ko babiganiye uyu munsi nyuma yuko bari bamuhaye kujya kwimura umuryango we mu gihugu cya Tanzania akaba rero uyu munsi Shibub agomba kuba agaruka I Kigali ashobora no gukora imyitozo kumugoroba bitewe n'igihe aza kuhagerera akaba rero muri ikipe APR Football Club nyine kuri uwo Shibub nyine araza niba barangizanye ibiganiro n'ikipe muri Libya imushaka bataratangaza iyo ari ariko baravuga ko uyu munsi biramutse bigenze neza ikipe ya APR Football Club cyangwa Sejo ishobora gutangaza ko yatandukanye na Shibub yamaze kwerekeza muri Libya ariko utarakomeza kandi nubundi urabikomerezaho birajyanye sinzi kuko wari wakurikiranye imyitozo ya APR bajya kubitaha n'ibiki bajya kumenaho amazi ibyo byose hari inkuru nabonye bavuga ko ngo APR rwose ngo irashishikajwe cyane ngo mbese irangajwe irajwe inshinga ngo irifuza cyane ndetse inabikomeye kuko k'umubare w'abanyamahanga rwose ngo ugomba kwiyongera ntako kantu ya chairman yabigarutseho ubwo yabambwiraga ati se ko bivugwa ko APR namwe mubari mu bashishikaye kugira ngo abanyamahanga biyongere bave kuba baba kuri yarya si batandatu bajya mu kibuga bajya ku mubare wenda nka 11 cyangwa 12 yego APR na Richard yaravuze ati abakinnyi ni competition titugize beza bakaza bagahatana nkuko ubona Gilbert barafinda yicaje apam byatumye azamu rwego rwo bituma n'ikipe y'igihugu ubona ko ari ku rwego rwiza ati Yunus niba ricaje Benjame ati byatumye na Yunus azamura urwego ati rero n'abandi bizatuma bakora cyane kugira ngo babashe kuba bakwicaza abanyamahanga ati nabamba oma abandi bakore cyane cyangwa se forodwara ze yicaze bapicu abashyire hasi kantu nababwiye ko icyifuzo cy'umukire ari itegeko muri akivugaho iki ibyo nyine ni ibya ligi na oya ndabaza icyifuzo cy'umukire kiba ari itegeko cyangwa ariko nubwo ari icyifuzo cye mpamya ko n'andi makipe yabyifuza umukire yabyutse avuga ati kare uni dasi kare akaransa uriya muhanda uwe uriya muhanda n'uvuye ni icyifuzo cya chairman ariko se rero ni abandi bari babyifuza utuzi twinshi turi mu mujyaga bwa tera hano wabaza igihugu ni wacyagurisha bafite urumva rero nita umukire nabyuka akareba mu mujyaga akavuga ati kare kaje gari kari mu mujyari wabaza igihugu ni wacyagurisha ntahagura ubwo bahita bwa tumukire yabonetse Batimwe aho ni manager kandi kandi ari cyifuzo cyo cyumukire ari ya manager eh ari gire ati mara kuhagura umukire akisubira akavuga ati nashaka kwa gisuko hanyuma mukabona ibihuru biraho ngaho ubwo rero ibyo umukire gatureyo niba rizataha ibyo niho tsabigaruka ko umukire ibyo byutse akavuga bizeye ko bizakunda itegeko ryo ariko nawe bibangamije icyo tubanze tukemere itegeko ryo mutaza nta kipe izavuga ngira bangamije itegeko ryo mukene nta utari nyuraho ahubwo avuga ngo ko iryo tegeko riza nuko ikipe ibyo rero nidasavuga nta bushobozi zifite baziyongera zikagura abanyamahanga iyo ikagura abanyamahanga bakomeye ariko se ubu iragura ihanganye n'izi zacu kuko dukunda kubona ikipe nyinshi n'umuntu nubwo uwo mubare ari mutoya n'ibyo tuhora turi zabona kalifikasi zikura abanyamahanga bari munsi y'abanyarwanda zisanga mu cyangwa se basirikira n'ubundi hano mu gihugu tukibaza tute umunyamahanga wamuzaniraga iki kwanganya n'umunyarwanda wari usanga mu cyangwa se uri aho ngaho ariko biratuma na wa munyarwanda yikubita inshyireho nita arabasigaye bari bariraye cyane
wareba karite ejo na mwiza umwaka umwe undi mwaka gitarangi ngo bikubita gashyize byaterwa nyine na karite y'umwaka oya niyo azana ikinyamahanga akavuga ati naracicaje gihembwa byinshi ariko naracicaje kigizwe eya niyo navuga ati ariko ndacicaza nubwo mugiye igifurumba ariko ninjye bahetse nyine nibyo mvuga nyine ariko abavuga ati muranyima amahirwe yo kumpa amafaranga yacu umubare umubare munini w'abanyamahanga bagurwa muri ayo makipe ninjye nijye impamvu bituma njye mbyamagana usanga kenshi baba ari abaho ngaho ari ibisambo biri aho ngaho bije kwiba n'ababaguze bose reka mfate nk'urugero nk'ikipe ya haji imaze imyaka ifite abanyamahanga ubona batazamu urwego rw'umunyarwanda kandi benshi cyane ugasanga mu mwaka n'ubundi turabonamo simiyoni simiyoni ni ugaragara ni watarasisi hari abanyamahanga ntuza akabange bakamara ni ukumara amafaranga y'ubusa ejo arakina ejo kayorwa ujya akina twakudinyo mushuti wawe yego hari undi witwa hari umukobwa yaranshegeye ngo atera umwaku ikipe yagezemo ngo ibigomba kumanuka byanze bikunze nubwo ngo riritamanuka ariko buri gihe ibikomanga kuri uwo muryango wamukinyize gasongo oya wa undi wikinira kuri gatatu cyangwa se n'imbere dutangirwa na du ubwo rero turavuga tuti abanyamahanga bashobora kwiyongera ariko si izindi ntacyo zifite ariko ntekereza ko na peri nayo ubwo sizabagura iyi komparanizi zikennye nayo nibagure irebe bavuga ati turashaka kujya ku isoko mpuzamahanga turangana n'amakipe mpuzamahanga utazatuma rero nidasi yongera kujya kukibaza Alex Kagame afande bigeze kubakuba babona peri imaze gutwara ibikombe byikurikiranya bine ndenge ingoma ariko nawe wari uwari bamubaza uburyo peri isa n'iki nayo nyine batumye avuga none se mutangaza izi bamukoje hagati y'umunozi mubona twikinisha Rayon Sport niyo hari ubona twikinisha twenyine ati za polisi ubona zidahari urumva ubwo rero utazayishuka kuko ibyo ngibyo bishobora kuvuga ngo APR irakomeye mu Rwanda ariko urwego mpuzamahanga ugasanga nta challenge mu Rwanda igira oya ntabwo ibyo ariko mbyemeye niho niko bigenda oya byo mutangaza ajya kubwira Faustin niyo nibyo niyo ngiyo urebye abakinnyi yari ifite ufite abakinnyi b'abahanga izindi zifite aho baswa n'ubundi ni nk'uko nyine ni nko wikina wenyine uba kujyanye mu ishuri ry'abaswa nawe nawe umuswa ugenda uba umuswa ugenda uba umuswa kuko uzi kuba utaryama amajoro ngo urirara ntuzi uravuga uti haba ibi biswa n'ubundi zabyo ariko ntabwo byayibuza kwiyubaka none se yazishakira amikoro ntawe uyibujije ariko nanone ntihani n'ubundi uzasanga ya ndege uvuga ko itazazima ibyo wabisaba cyangwa se ukabisaba abafatanyabikorwa na APR iyo ntabwo bizayibuza kwigura abakinnyi b'imyakaka kuko ifite amafaranga yafite nyine uzakina ikindi kintu ni ukuvuga ngo ntibyakubuza wowe Paris Saint-Germain yagiye yarundamo nonida urumva ariko geze aho icika intege ko iraboneza champions league twavuga ngo turundanye abakinnyi bigeze bayitwara kubera ko yakinaga muri champions ariko urwego rwayo mwese ndabumva ariko Faustin yarakubwira ati ese uramutse utuye muri karitsiye ya ntakigenda wifitiye amafaranga byakubuza kubaka inzu nziza ngo nuko turaye iyo nzu nziza reka tubare nka hoteli yo mu kajagari leta yacu abantu bazumva ya hoteli yawe bari mukurire uturage burira ngo abana ngo babuze ikiyiko ngo ndaburaye ngo iki uwo muntu wa hoteli agaruka aho ngaho leta yacu na private sector ntibifasha andi makipe ngo APR si inshingano zayo intego ya APR ni ukuyubaka nuramuka wubatse hoteli mu kajagari ahantu habi abana babyuka baririzanya bakora iki uwo muntu ntabwo yakongera kurara uvuga ngo barizanya ahubwo uvuga uti bituma iruhande rwayo bituma iruhande rwayo ninde wanyura ni nk'ibyo nyine tuguha wowe banza urebe urwego rwa shampiyona sibyo niyo niba na leta iwurebera cyangwa ari ferwafi iwirebera cyangwa minisiteri ya siporo ivuga atari ko uyu muntu wamugani ko tubona yisumbukuruje ari hejuru y'abandi bose twige narwo twagiye mu kigero cye rero wakijyaho ute wajya ari uko ufite amikoro ni leta nta kindi leta zo niyo zaha amakipe yose amafaranga none se kuyahe none se mutazabona bidakwiye kuko APR ibyo si izabikora nayo reka ikoresha ya leta aha biragoye ari dufite umwarimu witondaga ngo tureze reve sontego ahubwo abanyeshuri bose barangana n'abana bose rero barangana iyo rero ubwo ni nyamukandagira n'izindi leta yakaba n'izimeneremo nyamukandagira rero mutaza mu rwego rwo kwibuka leta ni imenemo izindi zirakenye cyane akantu k'agahuha n'ubundi yari yanzaniye byajwi ntabwo uraribona naguhaye
Irahari banzu Leonidas yaniko ashaka kumva kugendereho oya ashaka ko tuvuga bakagendereho ka ninyurizaga mitoroshe ngoko zantuza nazo bagomba kuziha amafaranga wakaje kurangira bubonye nta karagahuha izindi kipe ngo zamukura da oya yari bonye mukuri kwibwira batanazi gende guru dukinyi tumwe na tumwe ngo nyamara umukura ngo rega ngo naragahuha ko nazo bazazi amafaranga okay sinza aho yari agapfupfu ninyi rero niba yaraje gusa cyo kirahari turaza kubicukumbura neza okay naho rero twivugiraga ku ikipe ya peri ariko ikindi numvise muri iryo jwi niba ari ryo mutangaza yuri kuvuga nange namuhaye nange nikanze ma peri ko kwishobora kuba izagura nk'umukinyi ukomeye kuko avuga ko ngo umukinyi uzajya mu kino Olympic ubwo nubwo uzajya Paris muzajya Paris mu kino Olympic uwo mukinyi byanze kunze icyambere yaba ari muto icyakabiri niba koko ari umukinyi wajya mu kino Olympic yaba ari umukinyi ukomeye tubanze tumwumve se mutangaza banze wumve cyane kugira ngo tuzinjiremo transfer neza bya peri neza cyamana amaze kutubwira umubare wumva bifuza n'abakinyi anugwanu gavuga ati yisetsa avuga ati niki cyumweru tutaza kuvugira ubusobanuro ni mutangaza ngivuze ko kino cyumweru abakiri bazaba batangiye kwagira ariho byivugiye akereka tubanze tumwumve cyamana tubwire kuri izi transfer z'ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga hanyuma ubwo birumvikana turaza kuba tubisesengura nyirizina uko bimeze na haje makabazo gato katsubanze turebe ko chopa bidukemurira turamwumva gusa mutangaza gibanzu ugira iby'ingenzi ugarukaho ibyo ugira ngo twubakireho nibi igihe riraziraza turata turikiramo chairman w'ikipe APR Football Club nubwo mu byo yavuze ko bakeneye abakinyi bataka tumubajije umubare w'abakinyi ati nka batanu cyangwa se batandatu gutyo yego turamubaze se muri defense yawe ko bigaragara ko harimo ibyuho ufite abadefenseri babiri mu Murax ni Yunusu ndetse na Crema ati tuzongera mu umwe cyangwa se tujye dukina na systeme ya batatu byose nibikunda umutoza byatewe nuko abyubatse turamubaza se umusore byanze kunze ntago niyo ntese uyikinye se rimwe kabiri gatatu ntago byanze kunze byo bagomba kugurunda abadefenseri babiri ntago bahagije urumva bagomba kugurunda umwe nyine niko yavugaga yavuze umwe so ndabana byakunze ndabana byakunze katumwumve staff sha ubona yuzuye impamvu washobora kubona umuntu umwe nuko sankeshi umutoza mukuru azana ba staff bazamufasha abandi rero baba bavuga basa nk'aho bahindura ku murongo wiwe niba bari shefu rero w'ibyo biganiro byose intego ni ugukora umupira tukagera kure hashoboka tukagera kure hashoboka tukaba ari ikipe iryana ikipe yubashwe yaba muri region yaba muri afurika inzira zose tunyuramo zose zo kubaka ikipe niryo tuba tugamije kuba turi ekipe yongeye kubahwa yongeye kumenyekana nicyo ahanini tuba tugamije nk'andi ma ekipe yose tumaze imyaka turi ko turabatoza umwaka umwe twabonye ko byaba byiza tumuhaye igihe kirekire akaba pati ya timu akamenya yuko afite akazi ko kubaka aho azabona dufite ibihanga muri uyu mwaka umwaka utaha azakomeza nawe ashyiremo ingufu ziwe ku buryo twizera yuko umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu afite aho yaba ageze na uburyo rero ubuyobozi rero bwamufasha mu kubaka ibyo aba yifuza gufasha nicyo rero hano twagambiriye kumuha igihe kirekire nawe akumva ko ari part of the team akwiye kurwana n'ukuntu aguma muri ekipe no guperiforoma byamufasha kubaka ekipe kuko ekipe ntabwo yubaka mu mwaka umwe abandi bazanye bari mu zihe poste afite asisitan babiri umwe ni asisitan ya muri tekinike ubundi akagira na tiyeri akaba asisitan ya kabiri kumuhitamo hari byinshi hari egisipiriyense tumubonamo mu myaka nk'iyi ibiri itatu aho ari
hari byinshi twakunze muri taktike ziyo ko twagiye tumureba hari ive no kujya kure ko abana n'abantu iyo byose twagiye tubyigaho so ubunararibonye afite inzira agiye anyuramo yose twumvaga hamwe na staff afite experience afite zitandukanye ko yaba ari umwe mu batoza twakwifuza muri liste y'abatoza benshi bari basabye bifuza ko kuba baza gukorana natwe numva rero nabo twavuga twajeneralize ngo buri mwaka turirukana diri twamaranye nayo igihe kirekire fiskapuna amapinduzi ntabwo zari zirimo ziriya ntabwo zarimo n'inkwari zose ntabwo zari zirimo champions league yari intego yo kugerayo ibyo nibyo iyo porcentage urasanga muri iyo bikombe agomba guharanira byose yaratwaye mu kimwe urumva ko nimba ari ibikombe bigera kuri bine urumva ko ashobora kuba afite 25% reka tugize tuhe shampiyona amanota menshi ashoboka urabona ko ashobora kuba yaragize hafi 50% ya performance twamushakagaho jare ni buriya yasabye mumukurikira mukorera n'imyaka yiwe murabona agikeneye igihe kirekire cyo gukina so marina arimo yari yamudutiye turamubatiza twabonaga twamubuza kumuha igihe agakomeza akabona aho kurira nk'uko ritararenga n'ubu twamuzana kuko ni uwacu kuri shayibu arahari ntabwo turangizanya nawe arabamwifuje nk'uko mwabyanditse kuko ni umuyobozi yandika ngo yakoze imyitozo ya nyuma ari ukwambira azayikora nahahira n'indege kare ariko ni nk'uko atanayikora wari twarangije nawe yagenda abakinnyi twaganiriye ni benshi gari twaraganiriye nk'umugaritiye hari ibyo twumvikanye muri ibyo biganiro byose twageze ndabona harabaye umugaritiye wa gorira nta kindi twabivugaho ubwo rero gorira yagateye ntabwo twabivuga kuko ibintu biri muri negosiyasiyo biragora iyo umuntu atarashyiraho urukaratasi biba bigoye cyane ntabwo signature kuri kontra twifuje abakinnyi beza pe turanavugana nabo baranahari pe tuzabona abakinnyi beza abataka beza turabifitemo icyizere cyane rwose gusa challenge ziri ku isoko ni competition iriho aho mubona twebwe umuntu wabifuza abagera kuri bangahe hari abandi bamaze igihe babikora basigaye bifuza abantu babiri gushora amafaranga menshi rero kuri bo biraborohera hari natwe aho turi ko turagana bizadependa abo tuzabona ku isoko ariko turifuza abagera nko kuri batanu nibo twifuza kuba twabona nahuye ko ni negosiyasiyo natwe turifuza ko bakabaye bahagera vuba hashoboka kuko urumva ko imyitozo guhera ejo batangiye umutoza mushya umubishi yuko gurupe iba iri hamwe yose ku buryo bidushobokeye muri ako cyumweru tutaba dushobora gutangira kubona bamwe muri bo hari amacarenje hari amakompetisiyo hari amacarenje hari y'amajezi olympique ariko turifuza ko baza vuba bishoboka kuko urumva ko pre-sizoni y'ibyumweru umunani kuzana umukinnyi akaza mu byumweru bitatu bya nyuma bine usanga ya gurupe hari ikintu kiba kibuzemo sinzi ubona gushize iyo numva narabigusubije ariko icyo nemera ni uko porome divizo ntabwo ari developuma ngiye pasimara ariko mbyumva nemera ko porome divizo atari developuma dukeneye kompetisiyo dukeneye amakipe akomeye dukeneye ibyo bicarenginga abanyarwanda kuko urabona sapamu naje najiriwe ntiyamwicaje ariko adahari ashobora kwirara iyo kompetisiyo rero nabyifuza ko habaho kompetisiyo habaho gucarengingana ariko tunaporoteje ofu kose iyo usaba umubare hari umubare usaba ukavuga ati ibara ryose nange ni umubare w'abanyarwanda ko bafite cyane cyane ko nuko n'abo bakinnyi igihugu ni igihugu nubwo wagira efekitive abantu taranti reka dufate ko abanyamahanga muri taranti babaye duze ufite ubute abanyarwanda 18 ubu ni urugero impungere y'abantu bagira natwe tuba tuzifite ariko twifuza kompetisiyo ntawe utakwifuza ko ibintu biba open kuko
Coupe d'Afrique ntago tuzarinya na nationalité tuzarinya le meilleur kandi umwaka muzima wa championnat utegura Coupe d'Afrique ntago rero bibaye open byavyize. Kuri kiri kiganiro Isibo Sports kuri Isibo Radio. Yes, twabanje rero gusubira inyuma gake kugira ngo twumve umurongo wa APR muri Imerikato no kugura. Hanyuma rero Seka Ryongo, umurongo wa APR ati ni ukubaka itimu ikomeye iryana. Iryana rero harimo abaye abakinnyi bimeze bityo. Twarambagije abakinnyi beza. Rondas niwe wajya kubihora bimbaza abakinnyi biri kuvuga. Ubu noneho. Nubwo wenda nabyo wa mugani wa Tomasi wa mugani wa Tomasi uracyari umwemera gato ndacyari umwemera gato nzemera mbonye ariko koko niba ari byo ariko ari umuvandimwe waze tsati gorira yaguze kamara ngeze gaje kumara amakipe kumbe ni kamara amafaranga atugaze ibyo rero nitaza ja kuvuga kazi kamara amakipe ni kamara amafaranga kamari kofi yo wazacheje abantu ubwo rero uravuga uti ntabwo uremera se niba ari byo koko none wajya kuvuga ngo ndabyivugira useka ryo ngo urabyivugira ukadukabiriza abakinnyi barebye oya nega nase wundi se nyine wajya gushinja yamani yakubwira ko ari bugura abakinnyi babi cyanze kunza agomba kuvuga ko ari beza ariko nakubwiye ko bagenze amahanga yarambagije uzababona ariko koko niba ari byo bakazagura abakinnyi bari mu makipe azajya mu mikino olympique icya mbere baba ari bato icya kabiri baba ubwo biranajyana na wa mujyo mutangaza ajya atubwiye ko itazagura umukinnyi urengeje 28 icyo rwose bwaba ari n'ubwa mbere hari ubwo APR yabiguze neza nge ndumva ariko nabivuga se bakikwepo baje ari abakinnyi babi wa kirya gerega nta kipe itarabona ku mukinnyi mwiza kirya gihe wikozaga za Kananga za Goma ukabona uyu mukinnyi mwiza icyo gihe abakinnyi barabonekaga ku buryo buri kipe yabaguraga bazwi nicyo mvuga ariko uzabirebe nta kipe itarabonaga umukinnyi mwiza icyo gihe abakinnyi beza byari byoroshye kubabona ikibazo kikaba icy'amikoro ahubwo mvuga nyine icyo gihe APR yarekuraga amikoro n'ubu ntekereza ko ari kizakora nyine ariko icyo gihe abakinnyi barabonekaga none se ko ari byo kubaza mbere Kiyovu yaguraga umukinnyi ukinira ikipe y'igihugu ya Uganda cyangwa ariyo bazarabaguraga bajyagamo nyuma mutaza bazanaga umukinnyi gutyo ufite amafaranga abitwa ba Kaniki Joseph yari ashaje arimo gupfa ntiyategereze gape wenda uwo bazanye nemera ikipe yaguraga abakinnyi ba nasiyonali timu y'amabasi yararanguraga ariko nyine munyumve neza kandi koko sinzi oya abafite na karite ya nasiyonali bari bahari abakinnyi icyo gihe barabonekaga bashobora kubona umukinnyi bitakugoye mwiza ariko muri ibi bihe uko byagenda kose udafite amafaranga ibyo kwigura ngo urapfa kubona umukinnyi mwiza biragoye umukinnyi mwiza izaba amafaranga ubu rero APR nibivuga iti tugiye kwinyabya mu makipe agiye gukina abakinnyi bakina mu makipe agiye mu mukino olympique ni rwose navuga ko nibuze noneho APR yabagiye kutwereka ko ari APR ubundi yari nk'izindi zose ubwo igihe ni iki rero hanyuma mutangazage muri ayo mazina uyu munsi hari iryo udufitiye bimeze gute yize muri abo bagiye kujya muri olympic uremeye urumva rwose nikoza mita na nkoze iki ndahigahiga uwo mbona Leonidas yaranyamaganye wikoze wabuze imyambi na ibuze rwose uwo mbona Leonidas yaranyamaganye sinakongera kumuvuga kereka nagera i Kigali washatse kurasa ujya kuri hirya ureba aho imyambi ibitse uraheba sha ikipe nabonye iri mu gutegurwa mu olympique y'aba yamari oya turabure wowe ceceka Faustin ngiyo yindebere undebere nabo bakinnyi bagiye bakina yamari ariko banamubona moda ariko akina mu yuvu avanye burayi oya kare bari abambari bo ndabana bari mu mashyaka akomeye nakubwiye urimo ukina ni hafi ni mazi za Victoria Guimarães za Sharike za ariko harabo muri Stade Marie ntiyamugura se umudefansa ndetse kandi nakubwiye ko ari mu rwego rw'abataka uwo nguwo azagura Mazembe niwo wafite wenyine Traore Traore ntabwo yaza Fari Traore
Fili Traore narakubwiye ngo ni naza mutangazaje ujye uhora kwa Caravelle buri munsi harya iyo nego wayishyizeho kuguca naba uti nubwo ndi umukristo ndate Traore naza ujye ujya kwa Caravelle ujye kirya kinyama cya Shabarara buri munsi uzajye ubimbaza aya abatakalbi mari ni muri Portugal iyo bita Asiriare SD bafite ukina muri Calcio Celente wo bita muri Chateau wo muri Rennes ya kabiri ariko aho muri Chateau ntuza Traore babarusha murumvanye ari promise ubwo aba murusha arafite iyo myaka ugiye kina muri Afrika yego bazo muri Afrika no mu kindi burayi narya bafite duco tutari twiza dutuma naze Mputu ntiyagiye kwa Arsenal muri Turayo bakavuga ati genda ariko ntabwo yiza sinya kontra nkaho ariko rero bashobora no kutagura muri Mali gusa bakagura niye equipe yindigiye iriyo ya Afrikus Fadi Sidik Kulibali akina hagati mu kibuga muri Stade Malien ntibamuzane Oba muzana. Jina wumu attack ni midfielder. Muri midfielder ziba. Attack. Changa midfielder. Muri midfielder ziba bonyine. Nyina ari kuvuga ati na attack ni midfielder changa ni foto y'abantu wende turebe wende ngo niba twamugirira. Stade Malien. Noya woye wa peri amuko. Nyina narebe foto y'nawe tumutereke turebe. Kareka. Jazanya namaze kugira ngo aragukera. Oya ari muri Stade Malien. Aracyo arimo. Kandi ndabona bavuga ngo free agent. Anatandika bati free agent kuko urumva niba ari attacking midfielder naho ngaho ba Shaibubu babakina Shaibubu yagire ahubwo ubwo nuwo yewe reka tumushake APR ahangaho uravuga uti yabiyemeje abantu rwose kabisa burya ngiye abakinnyi bato burya nicyo murambabwira ibyiza tujye tubivuga nibitari byiza ariko reka tuzabibane tubibonye nibiba nkuko nguko babivuga niko niba umuntu ariko ndatekereza ko biba bigeze ku chairman yajya kuvuga ngo kinyi zajya muri urugendo ngiye mbabwiza ukuri chairman burya uyu nguyu mu uyu wa PL ikiri ku mutima cye arakivuga ariko aba agent ashaka kumubeshya none nka babandi ba ne wabyizera umu agent ashaka kumubwira ati oya nka babandi bamubeshye ngo Rayon Sports ngo waperi ngo nifite abafana benshi ngo muzajye kureba muri ha ni wabi mubeshye se kandi koko kandi niba ari abacuruza amatije kugira ngo akomeze ababira kabyize ati aperi baramutuburira irarusha Rayon Sports abafana baramutuburira ku mugaragaro era wa mugari nabo agent bashaka kumutuburira ashaka kumubeshye ngo uyu nguyu ngo bamwirukanye ngo ku munsi wa nyuma ngo yarayirimo warahamagawe ngo agira utubazo twa famiye reka tuzabibare tubibonye abagenti n'ibisambo cyangwa kumubwira ako ko bashobora kumutuburira ngo bari bamuhamagaye ngo ahita ajya muri testing burayi ngo tutabeshanye nta mwanya Richard yabona wo kujya kureba squad amakipe aba ziba zahamagaye ngo bajyane muri Olympique batera ari muri presence ko tubireba turi hano batera nta mwanya yabibonera ntumeze aho mutangazaje yagiye atubwira ati yari ari kumwe n'iyi yaje mu Rwanda ugasanga nawe ari uwari bya umuntu ashaka kubikubwira ugahita ukubita ubangura ureba tese yakinaga ziri wenda ibyo ukaba aribyo witaho ngo yarahamagawe ngo nyuma ngo aza gushwana n'umutoza uwo muntu washwagiye bazakina Olympic ubitondere uwo muntu washwagiye umutoza nitumubona yo nyina ari muri Olympic ngo yarahamagaye ngo nyuma abana mwirukanye ngo yarahamagaye ngo nyuma twana n'umutoza ubukuru namubwire ngo yarahamagaye ngo nyuma twana n'umutoza none se uwo muntu washwagiye n'umutoza ngiye buragira ngo muzane kandi nyine nzi ko washwana wawe no muri Stade Malien se andi twavugaga ariko maze yari yamwifuje ntiyayisinyira reka tumuyande kubita amafoto no hanyuma si uyu wama yewe Pierre iramushaka uyu mu kujya kumujyana yo kumuhishira za Rayon Sports niko rero nita chairman uragira utabyitondemo ibisambo bitamubeshya ngo yahamagawe ngo muri Malien ngo nyuma ngo cyane ngo umutoza aramwana cyangwa ngo nyina ngo ahita apfa ngo nuko ngo ahita oya wo bamutubura naje gukira kimbe yego chama ni umunyamupira ngo twa tudetaya tu yako hari igihe ushobora kuvuga uti yarahamagawe ndiyo oya nta mwanya yabona cyangwa se umuntu akagukubita nka jezi cyambaye za Mali yakinanye mu myitozo ngo uyu ni umukinnyi wa ekipe ya Mali kandi mbaze Diarra niba muzi mwitondera mwitondera oya kumutubura ko bamutuburira gusa nkemeranya n'icyo cyarebona idasi ko abaye akinira nyine Mali twa n'ubundi tuzamubona
ni imikino izabigaragara wahita umubona kabisa. Aha ubwo rero ni ubungo twari duhereyeho nabonye n'amazi mbere yageze kumwifuza wabibonye ko twereka rwose 2023 maze mbere yamushakaga ubwo rero kabisa uwo niwe tujya kundi kuyitubangura mutangazagiza uyu se kari uwo dukuye muri bariya ndabibarebe ubwo kuba mubona uwo niwe dukuye muri bariya kandi nawe twinyirizaga itoroshi muri mari tugese hari uwo yavana mu bandi bishop mini chopa namumuhaye rwose aramushyiraho abantu mubone kabisa ariko ndabona ari amakipe menshi yagiye amushaka na za sisiko zaramwifuje kabisa afite kabisa hari umukinnyi wagiye ushaka ubwo rero nabona ko hari amakipe yagiye amuvuga ariko kumutwara bikaba indyankurya yarasoje amasezerano ariko ubu rero byarashoboka ko bamugura niba yarasoje amasezerano akaba ari no kuri lisite y'iyi mari nicyo mpora mbabwira APR izagire gutya yibwira batanazi ntubona Denis natubwiye ngo barashaka batanu yemura mvuga ngo abakinnyi batatu beza ushobora kugura abakinnyi batatu beza bakoreye ikinyuranyo bikaruta kugura batanu babi APR niyibwira batanazi yagura babiri ariko babandi usoma rwose ukamubona cyangwa igure batatu cyangwa batatu beza batatu banyabibongere kugura n'uyu birakomeye arahenze umunsi umwe urambwira ngo amafaranga arahari ukongera wasoma ati yeyeye tubirakomeye ntangazagi nawe twabuze umusima umunsi urabibona ukabona naho amaze kuzenguka n'ibinyamakuru bimaze kumwandikwaho sibyo ariko se mutangaza niba kinini ikipe y'igihugu ya Mali kuri iyi myaka ye ndabona na Zari Hilali ubwo ziri gukandiraho ndabona aritikire ivuga ko Ali Hilali aritikire yo mu kwezi kwa kane ivuga ko Ali Hilali yashaka kumutanga ibihumbi 75 none se kuvuze ngo birakomeye nyine kandi yayatanga Hilali umushahara wa yeza yavuze umushahara we yavuze niyo kibazo kibazo ni inyuma umushahara utuyobera rwose niyo umushahara ufite amafaranga none na 75 se ntiyabitanga yayatanga ibyo rero nidasa avuga uguze nk'abakinnyi batatu niyo baba bihumbi 77 niyo baba ari 200 Zironde kuko hari igihugura batandatu cyangwa bijana hari igihugura igakoresha miliyoni 300 kuri abo bakinnyi bo hanze hari igihugura batandatu banyabo bafatika hari igihugura batandatu ntibagire icyo bakora kandi bahembwa amafaranga ya batatu baza bakagira icyo bakora gitandukanye n'icyabo batandatu icyo kintu abanyamakipe yacu n'abanyamupira bacu nigeze guhamagara Gasana Francis ndamutumira yibishije ya Kigali nduzi ko rukuyibisha igihe baguraga abakinnyi bari 12 ntabaze se Francis aho kugura 12 ba nta kigenda nk'uko mwabaguze kuki mutashaka batatu bazima ngo yangu urabona ngo na squad ngo ubushaka kuyuzuza gusa byo kuyuzuza byo gupfa kuzuza cyaje azana aba banyagabo oya cyaje yigeze kugura ibikinnyi by'amatentire ibikamero ni nka bitandatu n'abandi nitwa bakone amani bawundi wayirenza akayitsinda amani na amadi yagiye bagira benshi abasikwateri utazabazana saritorya yes ubwo rero uyu munyamari twamuvuyeho yego twagiye muri APR Football Club nanone twimuke tujye mu gihugu cya Cote d'Ivoire turacyari muri APR Football Club urumva barimo barifuzayo umudefenseri w'umunya Cote d'Ivoire uyu bari bategereje ko akina umukino wa nyuma nimugoroba ikipe yitwa Racing Club d'Abidjan yatsinzemo ikipe ya CEC Mimosas kuri finale ubwo bahuraga bakabatsinda igitego kimwe ku busa igitego igikombe cy'igihugu akina muri Racing Club d'Abidjan ni umudefenseri wo muri Axe Central iyo kipe irazwi ariko Racing Club d'Abidjan niyo yabaye n'iya kabiri muri shampiyona umwaka niyo twazikomeje igihugu urabibona ko aho namukuye hazwi suruse yizewe yani zeble akaba uyu ni umudefanseri nawe ariko amaze gukura we imyaka 28 iyo ni imyaka myiza yo kuwutera uwo niwo mudefanseri yani zeble kinisha ukuboko guruka imwe na 85 urumva mu mwanya wanyu mutangazagi defanseri ukuze abaze ubwenge niwe ukinisha ubwenge akaba center back yanyuze mu makipe nka
Afrika Sport. Oya ntabwo abashaje mutangaza. Aseke Mimoza. Cyangwa niwe mushidikanya ko iyo myaka wenda yaba yarabije. Ni imyaka y'Abanyafurika nyine mu bafite. Aba bafite nk'itatu n'itandatu. Ya. 2022 na 2023 yakinaga muri Nwadibu. Avayo agaruka rero muri Nwadibu. Eke? Nwadibu. Nwadibu. Ya muri Mauritania. Kaba yaravuye rero asubira muri Racing Club d'Abidjan. Ubu ni hari mu kubarizwa. Oya aperi aho yahaha. Aho yahaha rwose. Kaba arimo aba defenseri barebare rwose bafite taye. Imwe na 85 runda. Oya aho yahaha. Unumva? Ubu rero Jani Zebre. Ubu rero kabisa. Akomonye umuntu yamuguhaye yizewe. None. Ariko sire bomo n'uryari ni manure babakora imyitozo n'abandi. Cyane nakubwira ati kudukerereza. Irimo iradutinza. Iriko dutinza. Rose ni mabwire Georgina yohereza amatike vuba vuba. Uzagurisha ronyesha. Nabisinye nabisinye. Amatike natwe batubwira ku point advance ariko kudutinza. Umukara wacu. Umukara wacu. Tupa mugire sante riko karagafo. Yes kabisa ni Sabrina. Namumuhaye kabisa ni uyu n'umukinyi mwiza n'umukinyi myiza imyaka 28 ariko tugire tubabone banakora imyitozo n'abandi. Umuranga ninde? Oya ari umu agent uzwi rwose ukorana na APR. Oya bidutinza nibaze bakorane n'abandi tubabone tugishyorongi turi benshi yewe nibiba na ngombwa nkuko nabibonye bavuga ngo hajya nakarya kabanga yabivugiye hano ngo barabona ishyorongi ngo hazaba hatoye. Ubarashaka ko bazajya bakorera mu bwo barakoreye muri Stade de Kigali cyaje bwa mbere bazanye Stade Amahoro. Ya Stade Amahoro. Kane jo wundi narumvise ko ari abafana baguriwe amatike. Byari. Nese nabwo bazi baba ndi nakubwiye baba. Ba Karaperi nayo ngo yarayatanze. Kuri wa mukino se. Peri ngo yaguriye abafana baya amatike rwose bamwe na bamwe. Ako gacu bazagacitse ho. Si keza. Umuntu uramugurira uzi ko aho kugurira umuntu itike wagenda ukamugurira kakawunga agashyira abantu ahubwo akirukankira muri stade na morale. Urumva ngo abateguye match bari bafite ubwoba ngo bababwira amakipe bati turabona rwose kuyuzuza bishaka kugorana. None abantu bararwaniye bari banayitse kandi amafaranga muzayagabana atari ko nimuvashe nyine kugira ngo imaje igaragare neza reyirababwira ati ahubwo abafana bazaze bayatuzaniye kuko turayakeneye. Ariko umukeba we ngo yari yabiringanije reyira avuga ati twe turakenye ibyo se twabibasha ahubwo abafana bazaze abazaza bazayaduha ahubwo muzaducishirize amakanda atatangiye kugura abakinnyi we mutaza kuriganiza ibintu. Oya gihe cyo mvuga ntabwo aho kugurira umuntu itike rwose yo mu mupira wagenda ukagura akawunga ukagaha abana be. None se ko yabigize umuco urumva umuco wawuca nuca zacike.